cyangwa se man go ni uko ariwo murongo wa Bibiliya tuba twiganamo buri dimanche. Ni ukuvuga ngo mwari mumenyereye mango nk'umwembe, ariko uyu munsi ugira mugize hint, mugize ide yuko muri iryo jambo nka mango harimo irindi jambo ryishemo ryitwa man go. Ni nawo murongo tuzajya twigiramo Bibiliya. Mu byo dusanzwe tumenyereye, Imana izajya idufasha mu bintu dusanzwe tumenyereye bya Bibiliya twamenyereye tutacyumva uburyohe bwabyo. Imana izajya idufasha tuvanemo uburyohe, tuvanemo ibindi bintu biryoshye. Ni nawo murongo tugiye kwigiramo muri kano kanya. Munyemere mbere yuko twiga tubanze duhe Imana icyubahiro, duce bugufi maze dusenge. Kadusenga Imana. Mana yacu, Mana idukunda, turagushimiye cyane. Izina ryawe ryiza, izina ryawe ricyanuka rihabwa icyubahiro. Tugushimiye yuko ugiye kudamarika kugira twumvire ijambo ryawe. Turakwinjiza cyane kugira ngo Mana udufashe dusobanukirwe n'umugambi wawe kuri twebwe. Uduhumura amaso kugira ngo dusobanukirwe nk'uko abigishwa bari mu kigema hose mu byo barasanzwe bamenyereye basobanukiremo icyo batari bamenyereye. Mana, imitima yacu yezeshwe ijambo ryawe. Baravuze ngo wese kuri ijambo ryawe ryo kuri. Turifuza kwezwa, dufite imibereho ikurwanya kandi iri hafi kugaruka. Tweze Mana, icyo wakoreye abavandimwe ba Yosefu natwe kidukore muri kano kanya. Ubwo turi kwiga ijambo ryawe, uvuga n'umutima wa buri muntu wese kuko uzi ubukene afite mu rugendo rwa Kristo, kuko uzi intambwe buri wese agezeho mu mibanire ye nawe. Turakwinjiza kugira buri muntu umufashe ku rwego rwe abashe kumvira ijambo ku cyatuma arushaho gutera intambwe igusanga, kandi intambwe ituma akura mu bya mwuka. Dusabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Amen, amen, amen. Okay, tugiye gutangira icyigisho cyacu. Nababwiye ngo mwiyegeze Bibiliya, turaza kwiga ibintu biri interesting, turaza kwiga ibintu biryoshye, ariko biri busabe gutekereza cyane. Mwabonye kuri invitation ku butumire twashyizeho amagambo byibura yatera n'umuntu n'amatsiko. Tugiye kwiga kugeragezwa kuri Benyamini. Ni amateka twe dusanzwe tuzi, cyangwa se abenshi umuntu wese wagize amahirwe yo gusoma Bibiliya asanzwe azi, ariko tugiye kuyavanamo ibintu tutigeze tumenya. Tugiye kuyavanamo ibintu ahari bake cyangwa se benshi muri twebwe batigeze bashaka kuvumbura muri aya mateka ya Yosefu. Amen. Ndabinginze tujyane. Ndikubabona rwose ko mukurikiye, Imana ibahe umugisha, kandi mujye mukomeza munyandikire munyereke ko turi kumwe. Nimbaza musubize, ndi kureba kuri chat. Amen. Tujyane rwose. Kuki tugiye kwigira kuri Benyamini rero? Reka tubanze dushyireho fondasiyo. Kuki tugiye kwigira kuri Benyamini cyangwa se kuri Benjamin? Kuki tugiye kwigira kuri Benyamini? Bref, Benyamini yavukanaga na Yosefu. Niwe wari umwana muto mu bana bose ba Yakobo. Yavukaga kuri Rasheli niwe wari mama we. Munyemerere dusome mu itangiriro cya 35 umurongo wa dore ku murongo wa 16. Itangiriro 35 dore ku murongo wa 16 kugira ngo dukoreshe igihe neza. Ndabasharinga screen. Itangiriro igice cya 35 turasoma dore ku murongo wa 16, turasoma twihuta kugira ngo turebe ukuntu byagenze. Bari mu rugendo. Yosefu yari amaze bari mu rugendo mbere y'uko mama wa Yosefu apfa, ari witwa Rasheli. Reka turebe ukuntu byagenze. Haranditse Itangiriro 35. Mukurikire ndabinginze. Haranditse ngo kuko tugiye kwibaza tuti kuki tugiye kwiga cyane gutinda kuri Benyamini. Tugiye gukora fondasiyo, then ibindi byose turibuze kwiga turaza kubyiga, ariko dufitiye fondasiyo mu mutwe. Ni ukuvuga ngo umuntu utari buze kumva iherezo ry'icyigisho ntabwo ari bucyumve cyose. Araza gutwara umugabane umwe, kandi byari byiza ko yatwara umugabane wose. Ndakwinginze we ukuri icyigisho ugitangire unakirangize. Kumva ibyo tugiye guheraho ni fondasiyo gusa, ariko biraza kunezeza uramutse wumvise icyigisho cyose ku musozo, ko umusozo uraza kuba uryoshye cyane. Haranditse Itangiriro 35:16 ngo bava i Beteli baragenda. Bari basigaje ubanza nabyanditse nabi. Bava i Beteli baragenda. Bari basigaje akarere bakagera muri Egiputa. Rasheli araramuka, aragumirwa, kandi akigumiwe umubyaza aramubwira ati witinya kuko uri bubyare umuhungu, kandi mwipfa rye ubugingo bwe buri mwijenda yita umwana Benoni, ariko se amwita Benyamini. Murakurikiye? Ndimo ndasoma muri Bibiliya yera.
y'ikinyarwanda hasi basobanuye aya mazina yombi. Baravuze ngo Benoni risobanura umwana w'umubabaro wanjye, Benyamini bigasobanura umwana w'ukuboko kwanjye kw'iburyo. Donc Benyamini afite amazina abiri, yitwa umwana w'umubabaro cyangwa se umwana wamenyereye umubabaro cyangwa se umwana wavukiye mu mubabaro, kandi Benyamini yitwa umwana w'iburyo, umwana w'iburyo bwa se. Murakurikiye? Kandi Benyamini yavukiye hehe? 19. Ariko Rasheli arapfa, urumva bari mu rugendo basigasha akarere kamwe bakagera muri Egiputa bari kujya i Beteli. Noneho haranditse ngo Rasheli arapfa, bamuhamba mu nzira ijya muri Efurata, niho Betelehemu. Murakurikiye? Efraimu, Benyamini yavukiye he? Benyamini yavukiye Betelehemu. Yesu yavukiye he? Yesu yavukiye Betelehemu. Benyamini yitwa umwana w'iburyo bwa se. Yesu yicara he? Yesu yicara iburyo bwa se. Benyamini yitwa Benoni. Benoni bivuga umwana w'umubabaro. Yesaya 53. Yesu yitwa nde? Yesu yitwa umunyamibabaro wamenyereye intimba. Turaza kwagaruka. Murakurikiye? Iyo ni fondation dushyizeho. Tugiye kwigira kuri Benyamini kuko Benyamini afite ibintu byinshi ahuriyeho na Yesu, akeneye kutwigisha muri kano kanya. Amen. Amen, amen, amen. Reka tugende. Dutangire ijisho cyacu. Yosefu yagiye muri Egiputa agurishijwe na bene se. Itangiriro cya 37. Yosefu yagiye muri Egiputa agurishijwe na bene se. Mukurikire. Noneho mu itangiriro cya 37. Itangiriro cya 39. Yosefu ageze muri Egiputa, nyirabuja ashaka yuko basambana, ariko Yosefu aranga. Yanze afungwa azira ubusa. Myani magambo, Yosefu yaragurishijwe. Murakurikiye? Ibyo bintu mu byandika. Itangiriro 37 itubwira ko Yosefu yagenje gute? Yagurishijwe. Itangiriro cya 39. Yosefu yaciriwe urubanza arengana azira ubusa kuko yari yanze kuryamana na Potifari. Itangiriro cya 40 niho tugeze, niho tujyane. Itangiriro cya 40, Bibiliya iratubwira ngo Yosefu agiye muri gereza, ari maze gufungwa. Muze kwasoma Yosefu asobanura inzozi z'abatware ba Farawo. Yosefu yari afunganywe n'abatware bangahe? 2 cyangwa n'imbohe 2. Ntago muri kubyumva. Ndifuza ko dusubira inyuma. Yosefu itangiriro cya 37. Yosefu yagiye agurishijwe na bene se. Yesu nawe yagurishijwe na bene se. Okay, Yesu nawe yaragurishijwe. Itangiriro cya 39. Yosefu muka Potifari ashaka ko baryamana, Yosefu aranga. Yosefu ashyirwa muri gereza arengana azira ubusa, acirwa urubanza kandi nta cyaha yagenje gute, nta cyaha yakoze. Okay, ibyo nabyo tubizigana. Itangiriro cya 40. Yosefu Bibiliya iratubwira ngo agiye gufungwa, afunganwa n'abagabo bangahe? N'abagabo 2. Itangiriro cya 41. Itangiriro cya 41. Farawo yaje kurota inzozi. Murakurikiye? Farawo yaje kurota inzozi. Izo nzozi Farawo yarose zituma Yosefu akurwa muri gereza, arangije ahindurwa umutware mu bwami bwa Egiputa. Itangiriro 42 kugeza ku itangiriro cya 44 niho tugiye gutinda icyiciro cyacu cyose. Itangiriro 42 kugeza itangiriro 44 niho turi gutinda icyiciro cyacu cyose. Hatubwira neza yuko bene se wa Yosefu baje guhaha. None baje guhaha kuko inzara yari yatangiye kuba nyinshi mu gihugu. Yosefu abageragereza kuri mwene nyina. Yosefu abageragereza kuri nde? Yosefu abageragereza kuri Benyamini. Aha niho tugiye gutangirira icyigisho cyacu. Amen. Tugiye gutangira icyigisho cyacu hano. Itangiriro cya 42 niho tugiye gutinda, niho turi gutinda cyane icyigisho cyacu. Ndabibona yuko muri kunyandikira ngo mwabyumvise ariko ntago murabyumva. Mumaze kumvaho 5% 5% k'ibyo tugurize kwiga. Muraza kubyumva and biraza kuryoha cyane. Biraza kuturyohera cyane. Bibiliya iraryoshye. Dukeneye kwiga Bibiliya ikaturyohera nk'uko Yesu yavuze ngo, nako Dawidi yavuze ngo ijambo ryo ryoshye ubugeni, riryoshye kurusha ubuki. Amen. Itangiriro cya 42 16 kugeza ku 22. Itangiriro 42 16 22. Mwakurikiye scenario ukuntu byagenze. Yosefu agurishijwe na bene se. Yosefu
ashyizwe mu nzu y'imbohe azira ubusa. Yosefu afunganywe n'abatware babiri. Yosefu avanywe muri gereza ahinduka umutware mu bwami bwa Egiputa. Yosefu amaze kuhagera, ijambo ry'Imana ratubwiye ngo bene se baza guhaha, ari naho tugeze. Muri 2:16 baje guhaha, isitwari yose murayibuka ntabwo nshaka kwitindamo. Baje guhaha, bamaze guhaha Yosefu arababwira ati ariko ko muje muri abantu 10, ubu ngubu ntabwo muri abatasi. Yari yabamenye bo batamumenye. Arababwira ati ntabwo muri abatasi. Baravuga ati oya ntabwo turi abatasi rwose. Aranje arababwira ati ngiye kubafunga, nimara kubafunga manze menye neza niko mutari abatasi mutashe gutata igihugu cyacu. Baramubwira ati ntabwo turi abatasi, twaje guhaha, nta kindi kintu cyatuzanye. Noneho ababwira ko bagomba kujya kuzana murumuna wabo umwe. Itangiriro 2:16 mutumwe umwe muri mwe azane murumuna wanyu, namwe murabohwa amagambo yanyu geragezwe yuko muri abanyakuri. Nibitaba bityo ndahira ubugingo bwa Farawo, muri abatasi. Bose abamaza mu nzu y'imbohe iminsi 3. Bose abamaza mu nzu y'imbohe iminsi ngahe? Bose abamaza mu nzu y'imbohe iminsi 3. Okay. Ku munsi wa gatatu Yosefu arababwira ati mugenze mutyo mudapfa, kuko nubaha Imana. Niba muri abanyakuri, umwe muri mwe abavandimwe asigare abohewe mu nzu yanyu y'imbohe, abandi mugende mujyane imyaka y'impeke yo kubamara inzara mu ngo zanyu. Maze munzanire umuhererezi wanyu, niho amagambo yanyu azamenyekana yuko ari ay'ukuri, bigatuma mudapfa. Bagenza batyo baravugana bati ni ukwitira urubanza rw'ibyo twagiriye mwene data, kuko twabonye uko umutima we wari ubabaye ubwo yatwingingaga, natwe ntitumwumve. Nibyo biduteye aya makuba. Rubeni arababwira ati sinababwiye ntimwe gukora kuri uwo mwana mukanga kunyumvira? Nicyo gitumye amaraso ye adushakirwaho. Murakurikiye? Amateka ndabizi ko mfuzwe imiyazi, ndifuza ko turibamo ibintu by'ingenzi cyane biri budufashe kumva icyigisho, kuko nababwiye ngo ubu tumaze kumva 5% ndagenda nzamuka kugeza ku musozi twumva 100%. Amen. Imana dufashe buri muntu wese kumva 100% kino cyigisho. Byagenze gute? Baje guhaha Yosefu arabamenya, bo ntibamumenye. Arababwira ati mujye kuzana murumuna wanyu, nk'uko icyigisho kivuga kugeragerezwa kuri Benyamini. Mugoye kuzana murumuna wanyu. Ariko arababwira ati kugira ngo ndebe yuko amagambo yanyu ari y'ukuri, abafungirana iminsi ngahe? Iminsi 3 bafungiranywe niyo bateye kwibuka icyaha cyabo, batangira kukihana, batangira kucyatura, batangira kucyicuza. Binyuze mu minsi 3, binyuze mu cyo iminsi 3 ishushanya urupfu, kubambwa no kuzuka bya Kristo, nibyo bibasha gutera umutima w'umunyabyaha kwibuka inabi yagiriye Imana. Nibyo bibasha gutera umuntu kwihana katura bitewe no gusobanukirwa experience y'iminsi 3. Umubatizo nyakuri ushushanya urupfu, gupfana na Kristo, guhambwa mu mazi, kuzukira mu bugingo bushya, tukabona kugendera mu mibereho mishya. Ntabwo ari umubatizo kugahanga ko nta kintu ushushanya. Umubatizo w'amazi menshi ufite icyo ushushanya, nk'uko Abaroma 6 babivuga. Nuko iyo tuba Abaroma 6 cyangwa Abaroma 8, Abaroma sorry, nibyo Abaroma 6, Abaroma 6 byo twasubize nibyo. Abaroma 6 hatwereka umubatizo w'ukuri. Gufungirana mu minsi 3 byerekana natwe umubatizo nyakuri dukeneye kugira. Umubatizo w'gahanga nta kintu na kimwe ushushanya. Umubatizo w'amazi menshi ufite icyo kuko umubatizo w'amazi menshi iyo bakumaniye mu mazi babishushanya kwibizwa. Uramanutse upfanye na Kristo, winjijanye nawe mumva, none bakuzamura uzukanye na Kristo mu bugingo bushya. Muze kwisoma Roma 6, ntabwo ngiye kwigisha umubatizo wo kuri mutarubatse wo kuri. Ibyo ngibyo Paulo yavuze yuko ari ibyo kurya by'abana batoya, ari ibyo kurya by'impinja, ntabwo ari byo tugiye kwigana muri kano kanya. Bref, noneho binyuze muri experience y'iminsi 3, binyuze mu mibereho y'iminsi 3 bagomba kugira, ijambo ry'Imana tubwiye ngo nibwo batangiye kwihana, nibwo batangiye kwatura, nibwo batangiye gusobanukirwa uburemere bw'ibyo bakoze, nibwo batangiye gusobanura uburemere bw'ibyo bakoze. Maze Yosefu baragiye bajya kuzana Benyamini, maze Yosefu arabashira, basangira nawe uko 12. Itangiriro cya 13:12. Reka turasome Itangiriro 13:12. Handitse yuko Yosefu yasangiye nabo, maze bamaze gusangira nabo Yosefu ashaka kubagerageza ngo amenye ko bahindutse.
yosefu abafitiye urukundo. Yosefu yamaze kuzamurwa, yagiye kwicarana n'umwami, akeneye kubagerageza ngo amenye yuko bahindutse. ndifuza yuko menye ko turi hamwe. Abantu 100 sofa bakurikiye muri minota 20 ya mbere, ndifuza kumenya ko turi hamwe. Yosefu yamaze kuzamurwa, Yosefu asigaye abana n'umwami. Yosefu afitiye urukundo bene nyina, bene se Plito. Yosefu ashaka kumenya ngo barahindutse. Ntabwo aba bantu bagifite umutima w'ubwicanyi nk'ubwo bangiye. Ntabwo abantu bakiri abanzi b'Imana. Kugira ngo amenye ko bahindutse, agomba kubagerageza kuri Benyamini, bityo yasanga barahindutse koko, bakazabona guhabwa gakondo yo kuzana bo gutura mu gihugu gifite ubwiza. Amen. Bibiri tubwira gute Bayibuli 14:14. Mugire mwete ko bana barose amahoro. Abayibuli 14:14. Mugire mwete ko bana barose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utarejejwe atazabona umwami Imana. Kino cyico kigendere kugira ngo turebe ngo Imana ni gute igomba kugenzura yuko twihane, ko twejejwe. Ni gute Imana izabigenzura? Imana izabigenzura. Amen. Yosefu agiye kubagerageza, ariko agiye kubagerageza kuri Benyamini. Benyamini nini? Benyamini bagurisha Yosefu, Benyamini yarahari. Ese ko musubiza. Bagurisha Yosefu bajya kumugurisha, Benyamini yarahari. Benyamini ntabwo yarahari. Benyamini yigeze agira igitekerezo cyo kugira ngo nawe yigeze atanga input, yigeze atanga umusanzu we kugira ngo bagurishe Yosefu. Oya. Myani magambo, Yosefu agiye kugerageza bene se kuri Benyamini utarigeze akora icyaha. Ni ugomba kuba igipimo cya bene nyina cya bene se yuko bagomba kugaragara yuko koko bihane cyangwa batihane, yuko bejejwe cyangwa ko batejejwe. Yosefu agiye kugerageza bene se kuri Benyamini ukiranuka. Benyamini utarakoze icyaha niwe ugiye gupimirwaho yuko abanyabyaha bakwiriye kujya mu gihugu gifite ubwiza. Ndifuza yuko tujyana. Benyamini yagomba gushyirwaho igikombe gituma nawe agaragara ko ari umunyabyaha. Murakurikiye? Bamaze kurya, Benyamini niwe ugiye guhinduka igipimo kigomba gupimirwaho guhinduka kwa bene se. Aba bantu kera bagiraga urwango, abantu bangaga bene se, aba bantu basigaye bafite urukundo. Ese aba bantu babasha noneho kwitangira mwene se? Ese abantu babasha guhomba ubuzima bwabo ku bwa mwene se udafite icyaha, bakaba bizi neza ko adafite icyaha, bakaba bajya kujustifia, bakaba bajya kumukiranura, bakavuga bati aho kugira ngo duhombe mwene data, turemera gutanga ubugingo bwacu. Bikizatuma ujya mu ijuru. Urabansobanukirwe Benyamini ninde? Benyamini umwana w'iburyo bwa se. Benyamini umwana w'umubabaro. Ni umunyabibaro amenyereye intimba 5:3. Benyamini umwana wavukiye i Betelehemu. Twabisomye muri Bibiliya, abantu batatajyanye natwe ikigisho, ubwo birabasaba gusubira inyuma. None Benyamini niwe ugiye gushyirwaho icyaha. Yosefu agiye gushyira icyaha kuri Benyamini kugira ngo agenzure, apime, agerageze bene se niba barihanye koko. Amen. Biko namukurikiye. Muhubure ibibazo muri kubaza ndikubona muraza kubisubizwa. Niyo mpamvu nabasabye ngo ubu tumaze kumvaho gake tumaze kugera ku 10%. Reka dukomeze. Itangire muri 4 umurongo wa 1 kugeza kwa 12. Reka dusome. Itangire muri 4 umurongo wa 10 wa 1 kugeza kwa 12. Muri hangana dusome nababwiye ngo tuzasoma amasomo menshi cyane. Itangire muri 4 umurongo wa 1 kugeza kwa 12. Yosefu ategeka igisonga cye ati: nimuzuze amasaho yabo bagabo ihaho ringana n'iryo bashobora kujyana. Ushyire n'ifeza y'umuntu mu munwa w'isahoye. Ushyire n'igikombe cyanjye cy'ifeza, ayo magambo yasomye uko nasurinye. Ushyire n'igikombe cyanjye cy'ifeza mu isaho y'umuhererezi. Umuhererezi ninde? Ni Benyamini. Ushiranemo n'ifeza ye yayishaga. Abigenza uko Yosefu yamutegetse. Bukeye hamaze kubona abo bagabo basezeranwa n'indogobe zabo.
bavuye mu mudugudu bataragera kure, Yosefu abwira igisonga cye ati haguruka ukurikire ba bagabo, nubageraho babwire uti ni iki gituma mwitura inabo bagiriye neza? Icyo mwibye si cyo gikombe databuja anywesha, kandi si cyo yikingira aragura? Ubwo mwakoze mutyo mwakoze icyaha. Abageraho ababwira ayo magambo, baramubwira bati databuja ni iki kikuvugishije amagambo ameze atyo? Ntibikabeho ko abagaragu bawe dukora ibimeze bityo. Dore ifeza twasanze mu minwa y'amaso yacu twarayigusubije, kuko baza guhaha bwa mbere n'ubundi yari yabashiyemo ifeza, bagarutse bwa kabiri barayimusubije. Twarayigusubije tuzivanye mu gihugu cy'i Kanani. None twabasha dute kwiba ifeza cyangwa izahabu byo mu nzu ya databuja uwo uri bukibonane? Uribonane icyo gikombe mwisahuriye, uwo mu bagaragu bawe yicwe, natwe duhinduke imbata zawe databuja. Katube duhagaze hano gatoya. Igikombe kiri mufuka wande? Igikombe kiri mufuka wande? Igikombe kiri mufuka wa Benyamini. None baravuze nibo bamucira urubanza, bene se bamucira urubanza. Benyamini ntiyigeze akora icyaha, ashyizweho icyaha kugira ngo bene se bapimwe ko bahindutse. Ashyizweho icyaha, we nta cyaha yakoze. Katubiri inyuma, Benyamini yavukiye he? Muri comment munsubize. Benyamini twabisomye yavukiye he? Benyamini yavukiye i Betelehemu. Benyamini yavukiye i Betelehemu. Kabiri, Benyamini yavukiye i Betelehemu. Fine, nibyo. Benyamini yavukiye i Betelehemu. Okay, Benyamini yavukiye i Betelehemu. Benyamini yicara he? Iburyo bwa se. Benyamini ni umwana amenyera iw'abantu. Benyamini ashushanya Yesu. Benyamini nta cyaha yigeze akora bene se. Benyamini ashyizweho icyaha mukurikire. Benyamini ashyizweho icyaha kugira ngo bene se bagenzurwe ko bihana. None tubisomye muri Bibiliya ngo bamuciriye urubanza, baravuze bati ubu icyo gikombe kibonekeho, ubu icyo gikombe uri bukibonane, ubu icyo gikombe uri bugisangane. Agenze gute? Yicwe, namara kwicwa natwe turahinduka iki? Turahinduka imbata. Okay. Namara kwicwa turahinduka imbata zawe databuja. Reka dukomeze dusome. Bamucira urubanza rwo gupfa. Baravuze bati ubu igikombe kiri bubonekeho, niwe ugomba gupfa. Nyamagambo tumaze gusoma. Uwo uri bonane icyo gikombe wo mu bagaragu bawe yicwe, natwe duhinduke imbata zawe databuja. Okay, reka dukomeze dusome. Arababwira ati nuko rero bibe nk'uko mubivuze. Usangana igikombe ari bupfe, ubu icyo gikombe kibonekeho niwe imbata yanjye. Bisabiye guhinduka imbata, mukurikire. Bisabiye guhinduka imbata, baravuga ati natwe duhinduke imbata za databuja. Ariko baravuga ati oya, ahubwo uw'igikombe kibonekeho niwe uri w'imbata yanjye, mwebwe ntabwo muri bugibweho n'urubanza, muramubabariwe. Amen. Reka dukomeze dusome. Barurutsa umuntu wese ahambura isaho ye, arasaka ahera ku mfura ageza ku muhererezi. Cya gikombe kiboneka mu isaho yande? Ya Benyamini. Igikombe kibonetse mu isaho yande? Ya Benyamini. Bivuga ngo Benyamini agomba gupfa. Benyamini agomba gupfa, bene nyina bagahabwa umudendezo. Ntago muri mu muranyuma. Kugeragerezwa kuri Benyamini. Benyamini agomba gupfa. Komeza ndi kuzibona rwose. Benyamini agomba gupfa. Igikombe gisanganywe nde? Igikombe gisanganywe Benyamini. Benyamini agomba gupfa. Kubera iki? Ntusanga mu gikombe. Kandi mu rubanza baravuze ngo kuko ari usanga mu gikombe, mwebwe muhawe uburenganzira, muhawe umudendezo, mwitahire, nta rubanza mugifite.
amen. Bantu b'Imana, kubera iki Yosefu yahisemo kugerageresha igikombe Benyamini? Kubera iki Yosefu yahisemo kugeragereza gukoresha igikombe kuri Benyamini? Kubera iki? Mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi batubwira agaciro k'icyo gikombe, kandi bakatubwira uburemere bw'icyo gikombe, uburemere cyari gifite. Abakurambere n'Abahanuzi ni icyigisho cya 21 cyitwa Yosefu na bene se, page 149. haranditse ngo icyo gikombe ngo cyari gifite ububasha bwo kwerekana ko ibyo bagishizemo birimo uburozi. Muri icyo gihe ibikombe nk'ibyo byahabwaga agaciro cyane kuko byatumaga nta wicishwa uburozi. Murakurikiye? Mu yandi magambo, bivuze ko iki gikombe cyarindaga nyiracyo kugira ngo aticishwa uburozi. Umuntu wari ufite kino gikombe ntabwo yashobora kwicishwa uburozi. Yashobora gupfa azize ikindi, ariko ntiyashobora kwicishwa uburozi. Mukurikire ubu icyigisho kigiye gutangira gukomeramo gatoya, kuko ubu tugiye kureba ku Yosefu yavanyeho igitekerezo cyo kuvuga ngo reka mfate igikombe cyanjye gishyire kuri murumuna wanjye uri w'intungane utaragize agira ikibazo na kimwe, mushyireho icyaha kugira ngo mpime umutima wa bene mama, mpime umutima wa bene data yuko bihana. Yosefu ibi bintu yari yabyigiye muri gereza. Yosefu yabyigiye muri gereza, hahandi yafungiwe niho yaje kwigira iby'igikombe n'uburemere bw'igikombe, niho yaje kwigira agaciro k'igikombe, niho yaje gusobanukirwa yuko usanga mu gikombe agomba gufungwa. Yabyigiye muri gereza. Tangiye cya 40 turasoma dore ku murongo wa mbere, dukomeza aranditse ngo hanyuma y'ibyo umuhereza wa vino w'umwami, murabyibuka twasomye yuko Yosefu yafunganywe n'abantu babiri. Hanyuma y'ibyo umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvuzi w'imitsima ye barakaza shebuja umwami wa Egiputa. Farawo arakarira abatware be bombi, umutware w'abahereza ba vino, umutware w'abavuzi b'imitsima, abarindisha mu nzu y'imbohe iri mu rugo rw'umutware w'umurinda aho Yosefu yakingiraniwe. Akazi k'umuhereza wa vino, murumva Yosefu yafunganywe n'abantu babiri. Akazi k'umuhereza wa vino kwari ukupima, kwari ugusogongera kuri vino kugira ngo yumve yuko nta burozi burimo, noneho abone kwiha umutware. Murakurikiye? Yagombaga gusoma. N'urugero, niba ari umuhereza wa vino y'umwami, yagombaga kugira ngo umwami atitwa n'uburozi. Niba abatetsi cyangwa se abagomba gukora vino bayiteguye, yagomba gufata vino ntabwo iteka ari inzoga. Hanige muri Bibiliya vino ni imvugo ebyiri, hari vino y'inzoga ishaririye, cyangwa ikindi ishaka na vino idashaririye. Yagomba gufata vino akayinywaho uburozi butamwica, akabona kwiha umwami. Mu yandi magambo, umuhereza wa vino cyangwa se umuntu wahoranaga igikombe cy'umwami yari umuntu witeguye kurishwa ubuzima bwe, gushyira ubuzima bwe mu kaga kugira ngo umwami cyangwa se n'abandi begupfa. Mwumve neza hano hantu ndahasubiramo. Umuntu ufite igikombe yagombaga kukinywaho kugira ngo atume abandi batapfa. Yemeraga kwishyira mu kaga, akavuga ngo reka ubuzima bwanjye mushyire mu kaga aho kugira ngo abandi bapfe. Ndemera gupfa, niba hari ikigomba kunyica ndemera ko ari gikica abandi, ko abandi babone ubuzima bwabo bwiye kujya mu kaga. Reka kugira ngo tubyumve neza, twongere twibutse gato aho ubuzima bwa Yosefu buhurira n'ubwa Yesu, biraza gutuma twumva neza aho Yosefu yavanye kino gitekerezo. Reka twibutse ubuzima bwa Yesu aho buhurira n'ubuzima bwa Yosefu gato cyane, ni ukwiyibutsa gusa. Dukomeze. Yosefu twatangiye tubona yuko yagambaniwe na bene se. Ese Yesu nawe yagambaniwe na bene se? Yego. Yohana 14 uhereye ku 12, Yesu yaje mube abe ntibagenza gute? Ntibamumenya, ntibamwemera. Yesu yaragurishijwe. Yego. Yesu yaragurishijwe. Na Yesu yaragurishijwe. Yosefu yaragurishijwe na Yesu yaragurishijwe. Yosefu yarabeshyewe. Abeshyirwa ko yakoze icyaha kandi ntacyaha yakoze.
na Yesu yarabeshyewe yuko yakoze icyaha kandi nta cyaha akoze. Yosefu yashyizwe mu nzu y'imbohe na Yesu yashyizwe mu nzu y'imbohe. Murabizi ajyanwa kwa Pilato bamuboshye. Yosefu yafunganywe n'abagabo babiri, umwe muri bo yagomba gukiranuka undi agakiranirwa, nk'uko na Yesu yafunganywe n'ibisambo bibiri, kimwe kirakiranuka ikindi kirakiranirwa. Kugira ngo tubyumve neza aho igikombe kigiye guhurira n'ibya Yosefu n'ibya Yesu tugasubira ku bya Benyamini, reka duhere kuri ibi ngibi. Niba kuva ku buzima bwa Yosefu bwose bufitanye isano n'ibya Yesu, ubuzima bwa Yosefu bwose kuva mu bwana bwe bugakomeza ukagera niba byose bifitanye isano n'imibereho ya Yesu, byashoboka yuko no ku musaraba icyo igisambo kimwe cyaziraga ari nacyo na bariya bagaragu babiri, abatware babiri bari bafunganywe na Yosefu, umwe muri bo yaziraga. Sirtu ukiranuka. Kubera iki? Ijambo ry'Imana tubwiye ngo umuhereza wa vino yarafunganywe na Yosefu kandi yarakiranukaga, ariko umuvuzi w'imitima yarakiranirwaga. Umuhereza wa vino Yesu ari ku musaraba yarafunganywe n'ibisambo bibiri. Ibisambo deja birumvikana ni abajura. Byashoboka ko umuhereza wa vino yafungiraniwe muri gereza kuba yarashinjwaga kwiba igikombe cy'umwami ariko abesherwa. Reka tuza kubyumva neza. Itangisho cya 40 itangisho cya 40 yego Yosefu agiye gusobanura inzozi za bariya batware, tugiye kubyumva neza. Niba utabyumvise nta kibazo, ntucike intege, ntuze guhangayika, ugiye kubyumva. Amen. Ugiye kubyumva. Itangisho cya 40 turasoma dore ku 5 tuze ku 15 haranditsemo umuhereza wa vino w'umwami wa Egiputa n'umuvuzi w'imitima ye bakingiraniwe muri ya nzu y'imbohe. Bombi barotora ijoro rimwe inzozi zicishije ukubiri zigasobanurwa ukubiri. Yosefu mu gitondo yinjira aho bari asanga bababaye. Kubera iki bari bababaye? Nuko inzozi barose zari inzozi z'ukuri. Kandi zari inzozi zibibutsa ibintu by'ukuri bakoze kandi byerekana amaherezo n'ubundi ya buri wese amaherezo ye. Abazabo batware ba Farawo bakingiraniwe hamwe nawe mu nzu ya shebuja wa Yosefu ati, niki gitumye mugaragaza umubabaro umunsi wose? Baramusubiza bati, nuko twarose inzozi kandi akaba ntawe ubasha kuzisobanurira. Yosefu arababaza ati, gusobanura si uko Imana se? Ndabingize nizindotorere. Umuhereza wa vino mukuru arotorera Yosefu inzozi zize ati, narose ngo umuzabibu wari imbere yanjye kandi ufite amashami 3, mbona usa n'ufunditse uburabyo burarabya, amaseri yawo arahishe, igikombe cya Farawo nari ngifite mu ntoki. Umuhereza wa vino yarafite igikombe cya Farawo. Turi kwibaza ngo Yosefu yakuyeho igitekerezo cyo gufata igikombe akabeshyera. Reka dukoreshe iyo mvuga cy'umuntu, akabeshyera Benyamini ko ari we wibye igikombe kugira ngo amupimireho yuko bene nyina bahindutse, ariko icyo gitekerezo cyavuye cyo gufata igikombe ngo agishyire mu mufuka wa mwene nyina. Handi cyavuye ku bantu bafunganywe nawe, kuko umwe muri bo yari yarabeshyewe. Nk'uko igisambo ku musaraba cyashyizwe ku musaraba kubwo kwiba, cyitwa igisambo kuko cyari kibye, umuhereza w'igikombe cya Farawo cyangwa umuhereza w'igikombe cyangwa umuhereza wa vino ya Farawo. Reka dukomeze dusome. Mbona n'ufuditse uburabyo burarabya, amaseri yawo arahishe, igikombe cya Farawo nari ngifite mu ntoki. Nene izo nzabibu nzikambura muri icyo gikombe ngihereza Farawo. Yosefu aramubwira ati, uku niko izo nzozi zawe zisobanurwa. Amashami 3 ni iminsi 3. Iminsi 3 itarashira Farawo azakuzamura, ashyire umutwe wawe hejuru, agusubize mu butware bwawe, ubone guhereza Farawo igikombe. Okay. Nk'uko wahoze ukora kera, uri umuhereza we wa vino, maze uzanyibuke ubwo uzabona ibyiza. Uzangire neza ndakwinginze, uzamvuge kuri Farawo, umuze muri iyi nzu. Ni ukuri koko mwumve. Yosefu amaze reka mbe nshyizeho pause gatoya. Kamere tukomeza gusoma. Yosefu bigenze gute? Yosefu umutware wa Farawo, umuhereza wa vino wa Farawo, amubwiye ikibazo afite. Njyewe narose mfite igikombe mu ntoki, nsanzwe mperesha Farawo. Iki gikombe nkigenza gute?
kugira ngo farawo adapfa bamuroze, fata igikombe nkakinywaho. Namara kukinywaho, ndi kubona anishizero watangiye kubitombora. Fine, Imana ishimwe, ndi kubona umusozo umwe yatangiye kubona. Amen, Imana ibaho umugisha. Kadukomeze dusome. Dusoma muri comment zanyu. Nandangaye gato, reka tugaruke mu cyigisho. Mwatangiye kubona ahantu yura na Yesu ku iherezo. Aho ngaho no turimo turagana. Noneho mukurikire. Noneho umuhezo wa Farawo, umuhezo w'igikombe cya Farawo abwira Yosefu ati: maze kurota inzozi nagiye kwisanga mfite igikombe ntazwemesha Farawo. Ndangije nyuma y'imisi 3 ngiye kubona mbona mararire Farawo igikombe arongera amwe bisanzwe. Yosefu aramubwira ati: aha, ya mapfundo 3 ni imisi 3. Nyuma y'imisi 3 uzasubizwa hejuru, kandi mara gusubizwa hejuru uzongereze Farawo igikombe nk'uko byari bisanzwe. Yosefu murebe neza. Yosefu neza mukomeze musome. Yosefu arangije ntiyagarukiraho arimo arasobanura inzozi, ahubwo yisanisha n'uwo muhereza wa vino. Arangije avuga ngo ni ukuri koko nanjye banyibye mu gihugu cy'Abaheburayo, nino naho banshyize mu nzu y'imbohe nta cyaha nakoze. Yosefu afashe iby'uwo muntu umubwiye inzozi ze abisanisha n'ubuzima bwe bwose, bw'uko nawe yibwe agashyirwa mu nzu y'imbohe arengana. Mu yandi magambo, umuhereza w'igikombe cya vino wa Farawo nawe yarabeshewe, kandi yabeshewe ko yibwe, ko Yosefu arihuje nawe n'uburyo yagenje gute, n'uburyo yibwe. Ubwo ngubwo bivuze ngo umuhereza w'igikombe cya Farawo yahaye Yosefu igitekerezo gituma Yosefu navuga ngo yaramwensipiye, avuga ngo kugira ngo mpime credibility, pime neza bene data, ngomba kugaragaza Benyamini yuko yibye kandi atibye igikombe cy'umutware nkanjye. Asigaye ibyo bintu bigatuma ndeba bene data ukuntu bari bwitwara. Wowe uzapimirwa kuri nde yuko wahindutse cyangwa utahindutse. Wowe uzapimirwa kuri nde? Uzageragerezwa kuri nde? Utekereza ko uzageragerezwa kuri nde? Umuhereza wa vino yaje kwibagirwa Yosefu, ariko Yosefu ijambo ry'Imana ritubwira ko Yesu we ijambo ry'Imana ritubwira ko atatwibagirwa. Abaheburayo 7:25, Yesu ni umuvugizi wacu. Amen. Yesaya 49:10 atubwira ngo umubyeyi abasha kwibagirwa umwana yonsa, ariko Yesu ntazigera agenza gute, ntazigera atwibagirwa na hato. Ubusobanuro Yosefu yatanze ku gikombe cy'umuhereza wa Farawo nicyo cyamushije kuzavanwa muri gereza. Murabizi yuko umwanya yaje kurota inzozi, namaze kurota inzozi bituma wa muhereza wibagiwe Yosefu none amwibuka. Amaze kumwibuka Yosefu akurwa muri gereza. None nicyo cyateye Yosefu gushyira umufuka igikombe amwesha mu mufuka wa Benyamini. Nuko yibutse ibyo muhereza w'igikombe cya Farawo wabeshewe. Tumaze kubisoma ko Yosefu yisanishije, abanje gusobanura inzozi z'uwo muhereza w'igikombe cya Farawo, azisanisha n'imibereho ye. Aravuga ngo nanjye naribwe nk'uko bakubesheye ko wibye igikombe cy'umuhereza wa Farawo, nanjye naribwe, ndibwa mvana ino, banshyira hano bambeshyera. None nujya mu bwami bwawe uzagenze gute? Uzanyibuke. Mukurikire ndabiginze. Dore ko bari ko muri kwandika comment, ariko mukurikire mutaza kuruzinga focus. Yosefu rero nawe yabaye inspire, agira igitekerezo aravuga ati: none kugira ngo mpime bene mama, nanjye ngiye gufata icyaha ngishyire ku muntu utarigeze ukora icyaha, abesherwe, agaragare nk'umunyabyaha, kugira ngo mgenzure umutima w'abanyabyaha niba barihaniye by'ukuri koko. Hano nimuhumva icyigisho muri amaze kucyumva kuri 50%. Hano nimuhumva icyigisho muri amaze kucyumva 50%. Yesu yamaze gusubizwa mu ijuru, yamaze gusubizwa mu bwami, yagiye kwicara n'umwami utegeka ubwami bwose. Yosefu yicaye iburyo bwe, niwe ubasha gutegeka. Umwami ntabwo nagaragara, hagaragara Yosefu. Yosefu aravuze ngo ngiye gufata uwavukiye i Betelehemu, wicare iburyo bwa se, ngiye kumushyiraho icyaha atigeze akora,
ariko ntagendereye yuko aba umunyabyaha, ahubwo ngendereye kureba yuko bene se. Murabyibuka Yesu ajya kujya mu ijuru avuze ngo ngiye kwa data ari nawe, ngiye kwa data ari nawe. So amen. Bene se barahindutse. Kujya menye ko bahindutse ni uko ndi bushyira icyaha kuri uyu. Kandi Yosefu ajya kubikora, nimuza gusoma amateka yose, ntabwo nibuze gusoma ahantu hose, hatubwira yuko Yosefu amaze gutumira bene se, amaze gutumira tanshe cya 44, amaze gutumira Benyamini, akaza akicarana na bene se bari 12, hari babatatu 10, kongeraho Benyamini wa 11 na Yosefu wa 12. mu yandi magambo bari bicaye 12 bari gusangira. Bamaze gusangira batubwiye ngo bamaze kurya, nibwo Yosefu yatanze itegeko, arababwira ngo nimufate imifuka buri muntu wese, mushyiremo isaho, mushireho ifunguro, mushyiremo ibyo kurya bihagije, mushyiremo n'ifeza abasha guhahisha mu bibasubize bagenda. Ariko mu isaho ya Benyamini ho mwongeremo igikombe. Bari bamaze kurya. Amen. Bari bamaze kurya, nibwo igikombe cyashyizwe mu mufuka wa Benyamini. Bamaze kurya nibwo igikombe cyashyizwe mu mufuka wa Benyamini. Matayo 26:19. Matayo 26:19. Matayo 26:19. Reka dusome. Dusoma tugeze ku 21. Haranditse abigishwa bagenza uko Yesu babwiye, baringaniza ibya Pasika, bugorobye bicarana n'abigishwa 12 ngo basangire. Abigishwa barimo barasangira nani? Na Yesu. Okay. Igikombe cyabonetse mu mufuka wa Yosefu ryari bamaze gusangira. Okay. Bakirya Yesu arababwira ati, ndababwira kuri yuko umwe muri mwe ari buze kungambanira. Reka dusimbuke tujye ku 38 kugeza ku 39. Maze Yesu arangije ababwira ati, umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica, mugume hano mubane maso nanjye. Bamaze kurya bahise bajya mu gashamba. Yesu ajya mu gashamba ka Getsemani kujya gusenga. Ari mu gashamba ka Getsemani Yesu ari gusenga, ababwira yuko afite umubabaro mwinshi, akenda kenda kumwica, afite umubabaro wenda kumuturitsa umutima. Yani magambo ni Benon, ni umunyamubabaro, ni umunyamubabaro amenyereye intimba. Isano 53. Umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica. 39. Yigira imbere hato ngo arunama ngo asenge, arasenga ati, Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bye kuba uko nge nshaka, ahubwo bibe uko ugenza gute. Bibe uko ushaka. Yesu yari afite igikombe nawe. Yesu yari afite igikombe. Yesu ni wari afite igikombe. Yesu nawe hari igikombe yari afite, kandi kigomba gutuma agaragara nk'umunyabyaha. Imana yafashe igikombe cy'umubabaro igishyira kuri Yesu. Mukurikire. Imana yafashe igikombe cy'umubabaro igishyira kuri Yesu, nk'uko Yosefu yafashe igikombe agishyira kuri inde. Cyo kugira ngo Benyamini agaragare nk'umunyabyaha, gishyirwa kuri inde? Gishyirwa mu mufuka wa Benyamini. Ese bavandimwe, ndajya babwiza ukuri, Imana yafashe ibyaha byacu byose ibishyira kuri Kristo. Igihano cyacu Imana yaragifashe igishyira kuri Kristo. Ibyaha byacu byose Imana yafashe ibishyira kuri Kristo, kugira ngo uw'igikombe kiri busanganwe, uri busanganwe igikombe, uri busanganwe igikombe. Burya ibyo abavandimwe ba Benyamini bavuze byari birimo ubuhanuzi. Baravuze ngo ubu icyo gikombe kiri busanganwe rwose apfe. Ibyo bavuze barahanuraga. Na Yesu tumaze gusoma muri Matayo 26, bamaze kurya igikombe gishyirwa kuri Yesu mu gashamba ka Getsemani. Yesu arasenga ati, reka iki gikombe kindenge, ariko Imana isanga kitagomba kumurenga, ahubwo Yesu agomba kukinyweraho. Yesu uko byamera kose agomba gusanganwa icyo gikombe, uko byamera kose Yesu agomba gusanganwa icyo gikombe, uko byamera kose. Kubera iki?
kuko usanga mu gikombe niwe ugomba gupfa. Nyiri igikombe cyangwa usanga mu gikombe niwe ugomba gupfa. Uko byamera kose ufite igikombe agomba gupfa. Ufite igikombe cyangwa usanga mu gikombe agomba gupfa. Nkuko Benyamini bamuciriye urubanza bati uri usanga mu gikombe agomba gupfa. Yesu na nyuma yo kurya bamusanga igikombe. Yesaya 53:3. Icyo gikombe ni iki? Yasuzugurwaga akangwa n'abantu, yaramye bamenyereye intimba, yasuzugurwaga nk'umuntu abandi bantu bose bima amaso, natwe nitumwubahe. Nuko intimba zakeho iyo bari yacu niyo yikoreye, ariko twebwe twamutekereje nk'uwakubiswe n'Imana agacumitwa nayo agahitamishwa n'imibabaro. Nyamara ibicumuro byacu n'ibyacumitiwe, yashenjagurirwa gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we. Bavandimwe, iki gikombe Imana yashyize kuri Yesu nta kindi, ni ibicumuro byanjye nawe. Imana afashe ibyaha byacu ibishyira kuri Kristo. Kubera iki? Kugira ngo apfe twebwe duhabwe umudendezo. Igikombe kimaze gusanganywe Benyamini byagenze gute? Baravuze ati uwo kiri usanganywe, uri usanganywe igikombe biragenza gute? Uri usanganywe igikombe niwe uri buhinduka imbata, mwebwe murahita muhinduka biki? Aho umudendezo. Mwebwe mwigitahire mwikomereze mugende muri gahunda zanyu. No karindi. 6. Twese twabye nk'intama zizimiye, twese twabaye intatana. Uwiteka mushyiraho gukiranirwa kwacu. Yozefu yafashe igikombe agishyira kuri Benyamini wavukiye Betelehemu, wicare iburyo bwa se, w'umunyabibaro wamenyereye intimba. Yesu ni umunyabibaro wamenyereye intimba? Yego, Yesu ni umunyabibaro wamenyereye intimba. Tumaze kubisomamo hano. Yari umunyabibaro wamenyereye intimba. Kandi Yesu yashyizweho gukiranirwa kwacu. Kuki Imana yashyize gukiranirwa kwacu kuri Yesu? Kuki Imana yashyize gukiranirwa kwacu kuri Yesu? Itangiriro 4:10 twabisomye. Arababwira ati nukurobe nkuko mubivuze, uko kiri uwo kiri ubonekeho ni imbata yanjye, mwebwe ni muri bugirweho n'urubanza. Imana yashimye yuko ibyaha byacu bishyirwa kuri Kristo, kugira ngo Kristo abe ari uhanirwa gukiranirwa kwacu, twebwe duhinduka umudendezo. Amen. Nugarukiza icyigisho hano, waba ufite 20% utarumva, kandi 20% ishobora gutuma utazajya mu ijuru. Ukeneye kumva umusozo, ukeneye kumva uko barapimwe basanga bashyitse cyangwa barapimwe basanga badashyitse. Okay, reka dukomeze. Yesu, Imana yamushyizeho ibyaha byacu kugira ngo duhinduke umudendezo. Yesu yagomba kunywera kuri icyo gikombe bavandimwe. Yesu yagomba kunywera ku gikombe cy'umubabaro Imana yamushyizeho. Yohana 18:13-11 aranditsemo. Yohana 18:13-11 aranditsemo. Nuko Yuda amaze guhabwa ingabo z'abasirikare n'abagaragu b'abatambyi n'abafarisayo, ajyayo afite amatabaza n'imuri z'intwari. Yesu amenye igenda kubaho byose, arabasanganira arababaza ati murashaka nde? Baramusubiza bati ni Yesu w'i Nazareti. Arababwira ati ninjye. Na Yuda umugambanira yarahagaranye nabo. Amaze kubabwira ati ninjye, bagenza imigongo bagwa hasi. Nukongera kubabaza ati murashaka nde? Yesu arabasubiza ati mbabwiye ko ari njye. Nuko mbabwiye ko ari njye. Nuko bivugiye atyo kugira ngo rya jambo yavuze risohore, ngo mubo wamaye sinabuzemo n'umwe. Simbutse isomo rimwe, hari amagambo ntanditse. Yesu arababwiye ati ni njye. Niba ari njye, nimureke babagenze gute? Nimureke babagende. Katwasome neza. Namwe mufate muri Bibiliya musome isomo kuko uko nabyanditse harimo parti imwe nasimbutse. Yohana 18:13 kugeza kwa Yohana 18:13 kugeza kwa 11. Yohana 18:13 kugeza kwa 11. Haranditse ngo Yohana 18:13 kugeza kwa 11, mureke dusome dukoresha Bibiliya. Haranditse ngo 13. Nuko Yuda amaze guhabwa ingabo z'abasirikare n'abagaragu b'abatambyi bakuru n'abafarisayo, ajya afite amatabaza n'imuri n'intwari. Yesu amenye igenda kumubaho byose, arabasanganira arababaza ati mbese murashaka nde? Baramusubiza bati ni Yesu w'i Nazareti. Arababwira ati ninjye. Na Yuda umugambanira yarahagaranye nabo. Amaze kubabwira ati ninjye, bagenza imigongo bagwa hasi. Nukongera kubaza ati murashaka nde? Bati ni Yesu w'i Nazareti. Ese arabasubiza ati mbabwiye ko ari njye. Nuko rero niba ari njye ni mushaka, mureke babagende. Amen. Yesu arababwira ati niba ari njyewe usanga mu cyo gikombe, nimureke bagenze gute? Bagende bahawe umudendezo. Bihura neza n'ibyo twasomaga mu itangiriro. Yego rwose birahura. Dukomeze. Yabivugiye atyo kugira ngo rya jambo yavuze risohore ngo mubo wampaye sinabuzemo n'umwe. 10.
nuko Simoni Petero yari afite inkota arayikura yikubita umugaragu w'umutambyi mukuru amuca ugutwi kw'iburyo. Uwo mugaragu witwaga Maruko. Nuko Yesu abwira Petero ati, subiza inkota mu rwubati rwayo, mbese igikombe data ampaye ne kukinyweraho? Mbese igikombe data ampaye ne kukinyweraho? Bavandimwe, Yesu yagombaga kunywera ku gikombe. Yesu nawe yasanga mu gikombe nk'uko Yesu yavukiye i Betelehemu, nk'uko Benyamini yavukiye i Betelehemu. Benyamini yashyizweho igikombe atari uko Imana igendereye ikindi kera cyirabura, ahubwo yari igendereye kugira ngo ipime niba abavandimwe barahindutse. Imana yashyize ibyaha byacu kuri Yesu kugira ngo abyikore mu mubiri we tubone kubabarirwa, ariko Imana yari igendereye iki? Yagendeye kugira ngo idupime irebe ko twahindutse. Bavandimwe banyu, Imana yaratubabariye muri Kristo igendereye kugira ngo ipime yuko twahindutse. Niba dusobanukiwe icyo Kristo yadukoreye ku musaraba, ntabwo kigomba kudusiga uko twari tusanzwe tumeze. Abantu benshi bashaka kuvuga bati Kristo yarambabariye, Imana yaratubabariye, Kristo yaraducunguye ku musaraba, ariko bakaguma uko bari bameze. Ntabwo tugomba gukomeza kumera uko twari tumeze niba dusobanukiwe icyo Kristo yakoze ku musaraba. Reaction abavandimwe bagize niyo reaction natwe tugomba kugira niba dushaka kuzinjira mu bwami bw'Imana, niba dushaka kuzajya mu bwami bw'Imana koko. Yesu yagomba gusogongera kuri icyo gikombe cy'urupfu, yagomba kugisogongeraho. Icyo gikombe yagomba kugisogongera. Abaheburayo 2:9. Ahubwo tubona Yesu wacishijwe bugufi akaba hasi y'amarayika wo hato, tubona ari we wambitswe ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba kubw'umubabaro w'urupfu yapfuye. Abaheburayo 2:9 ndi gusoma, kugira ngo kubw'ubuntu bw'Imana asogongere abantu bose urupfu. Amen. Nk'uko umuhereza w'igikombe cy'umwami ari we wagifataga akagisogongeraho kugira ngo ashyire ubugingo bwe mu kaga, niba harimo uburozi aba ari we bwicaho kugira ngo umwami apfe, niko Yesu natwe yadusogongereye kuri icyo gikombe. Amen. Apfa urupfu rw'iteka ryose twagombaga gupfa. Vuza urupfu rw'iteka ryose ni Yesu warupfuye, kuko abazanga icyo Kristo yadukoreye nibo bazipfira urupfu rw'iteka ryose. Abazarwemera ntibazigeraho ku urupfu rw'iteka ryose. Uru rudupfa tujya muri metero 2 rwose hahinduka ibitotsi. Abaroma 2:4 hatubwira iki? Ko tumaze gusobanukirwa ibyo Kristo yadukoreye, ko tumaze gusobanukirwa dushingiye ku cyo Yosefu yakoreye kuri Benyamini, ishusho bifitanye n'icyo Imana yadukoreye kuri Kristo. Ese ibyo rashaka kutwigisha iki? Abaroma 2:4. Nihangane gato dusigaje 10% ry'ikigisho. 10% utaryumvise bishobora gutuma utazajya mu ijoro. Biragusaba kumva 10% kugira ngo ufite package yose yuzuye. Amen. Abaroma 2:4 hazira tubwira ngo ineza y'Imana ituhereza ku kwihana. Amen. Ineza y'Imana niyo ituhereza ku kwihana. Ineza y'Imana niyo ituhereza kugenza gute? Ku kwihana. Aba bavandimwe ba Yosefu, reka mbabaza, abana ba Benyamini bari bafite umudendezo wo kugira ngo bitahire? Bari bawufite. Barabwiye bati, mwavuze ngo uwo turi busangane igikombe yicwe. Twe turavuga tuti uwo turi busangane igikombe arahinduka umugaragu, mwebwe muhinduke aho umudendezo. Arahinduka imbata, muhinduka aho umudendezo. None ni mwigendera, igikombe twagisanganye, nyiri icyaha twamubonye. Ariko kera bari abanyarwango, kera bangaga mwene nyina, kera bangaga mwene se, kera bangaga Yosefu, akavuga ati nimumugurishe tumujyane rwose agenda apfe karose. Ariko babonye ibibaye kuri Benyamini, urukundo rurabuzura. Uwitwa Rubeni yari yasinye ubugingo bw'umuhungu we. Bose atavuyemo n'umwe baravuga ngo Itangiriro 4:13, bashishimura imyambaro yabo, umuntu wese ahekesha indogobe y'imitwaro, bose basubira muri uwo mudugudu, bose basubira muri Egiputa. Baravuga bati, aho kugira ngo ubuzima bwa mwene data bujye mu kaga, aho kugira mwene data tumusige wenyine, icyabakiza nuko twese bagenza gute? Twapfana nawe. Umva impamvu Bibiliya ivuga ngo abazajya mu ijuru ni abakurikira umwana w'intama wagenza gute aho ajya hose. Benyamini ashushanya Yesu, twabibonye. Natwe bageragerejwe kuri Benyamini, natwe turimo turageragezwa kuri Yesu. Ese wowe kurikira Kristo aho ajya hose? Genzura neza imibereho yawe niba ukurikira Kristo aho ajya hose. Kristo ko yasengaga muri ubu buryo, nibwo buryo usengamo. Kristo ko yitangiraga abantu muri ubu buryo, nibwo buryo bitangiramo abandi. Kristo ko yafataga ibihe byo gusenga ko byabaga ari bya mu gitondo. Ese ugira ibyo gusenga mu gitondo?
ese ukurikira umwana w'intama aho ajya hose? Kristo ko yagiraga umwenda umwe, Kristo ko atakundaga ibintu byo kwirimbisha byo mu isi, ese bite wowe na gahunda y'imyambarire? Ariko murakurikira icyitwa gukurikira umwana w'intama aho ajya hose. Bakurikiye Benyamini baravuga bati aho kugira ngo Benyamini agire ikibazo turamukurikira hanze tugire ikibazo nkawe. Bibwira ko bagiye kugira ikibazo, ariko bagezeyo baragororewe. Yosefu yarabihishuriye ababwira uwo ari we, maze noneho bagorerwa ubwami. Yosefu amenye ko bahindutse koko. Abaroma 6:16 bari bahawe umudendezo. Abaroma 6:16 batubwira ngo cyatubwira ngo ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira, muri imbata z'uwo mwumvira uwo, imbata z'ibyaha bizana urupfu cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka. Hari abantu bamara gusobanukirwa icyo Kristo yakoze ku musaraba, bamara gusobanukirwa ko Kristo ku musaraba Imana yashenjaguye ibyaha byacu muri Kristo, bamara kwisobanukirwa bagahita bisubiza mu bubata bw'ibyaha, ibyo byaha bikazabahesha urupfu. Atari ko batasobanukiwe ibya Kristo, bari gusobanukiwe ku musaraba, ariko bamaze kwisobanukirwa barigendera basubira mu cyerekezo Benyamini atarimo. Mu gihe abamaze kwisobanukirwa by'ukuri, abamaze gusobanukirwa by'ukuri icyo Kristo yabakoreye, bagomba gukurikira umwana w'intama agenza gute? Aho ajya hose. Amen. Umva impamvu kikumvira amategeko y'Imana bidatera abantu icyaha, bitabera abantu bahisemo Kristo, bitabera abahisemo Kristo bitabera umutwaro, nuko bakurikira Kristo aho ajya hose. Kristo akabashoboza kumvira amategeko ye. Amategeko ye nayo kandi Bibiliya ivuga muri Yakobo yuko amategeko ye aratira abantu umudendezo. Iby'isabato ntabwo bibera abahisemo Kristo, ntabwo bibabera umutwaro. Nibyumva ko kumvira amategeko y'Imana kuri wowe bikiri umutwaro cyangwa amategeko yakuweho, ugenzure neza, ushobora kutarasobanukirwa icyo Kristo yagukoreye ku musaraba. Ugenzure neza. Niba ucyumva utarasobanukirwa iby'amategeko n'ubuntu, ugenzure neza. Abavandimwe ba Yosefu bari basigaye bafite urukundo rushobora gutuma bitangira, nubwo babwiga ngo nimugende bakavuga batoya ntabwo tumusiga, aho hajya niho turi buke. Amen. Ntabwo tumusiga, ntabwo twasiga Benyamini. Turemera niba Benyamini yahisemo kuba imbata, niba kubw'uko Benyamini asanganywe igikombe akaba agiye guhinduka imbata, natwe turahinduka imbata zo kumvira Imana. Abaroma 6:13 twasomye biduhesha gukiranuka. Yesu yumvira Imana, yego. Yesu yaravuze ati nishimira gukora ibyo ushaka. Ubwo Yesu yahisemo gukora ibyo Imana ishaka, natwe tugomba kwishima. Niba twarahisemo Yesu koko, niba twarasobanukiwe Kristo yakoze ku musaraba ku bwacu, tugomba guhitamo natwe gukora ibyo Imana ishaka, ari byo mategeko y'Imana nk'uko Yesu ari byo ashaka, tukamukurikira aho ajyaho hose. Tugana ku musozo. Kugira ngo Yosefu azahe ubwami bene nyina, kugira ngo Yosefu azahe ubwami bene se, kugira ngo Yosefu azahe ubwami bene se, yabagenzuriye kuri Benyamini. Kambabaze ikibazo kimwe cyoroshye hanyuma y'ibindi. Benyamini yari umwana wa kangahe wa Yakobo? Benyamini yari umwana wa kangahe wa Yakobo? Benyamini yari umwana wa kangahe wa Yakobo? Ntago muri kunsubiza. Yari umuhererezi. Urakoze Clementine. Mu ijambo rimwe, yari umuto mu bandi bose. Benyamini yari umuto mu bandi bose. Yesu muri Matayo 7 yavuze yuko abantu azahereza ubwami bw'ijuru ari abazabwira ngo iki? Nari nshonje muramfungurira, nambaye ubusa muranyambika, nari mu nzu y'imbohe muransura, nari meze gutya na gutya mu gihe. Bagusubiza Yesu bati ibyo twabikoze ryari? Yesu ababwire ngo ubwo mwabikoreraga uworoheje hanyuma y'abandi, ubwo mwabikoraga umuto mu bandi bose,
ubwo mwabikoreye Benyamini, ubwo mwabikoreye umuto mu bandi bose. Benyamini yari umuhungu muto mu bana ba Yakobo. Ubwo mwabikoreye umuto mu bandi bose, ni njyewe mwagendaga gute? Ni njye mwabikoreraga. Ibyo mwakoze mubikorera umuto mu bandi bose, ni njye mwabikoreraga. Narangiza ababwire ngo ubwo mwakiranutse muri ibyo bikeya, nimwinjire munezero wasohoje, abahereza ubwami bw'ijuru. Yosefu amaze kubona yuko bene se bakiranutse bitewe n'icyo bakoreye umuto mu bandi bose, arabihishurira, ababwira uwo ari we. Barangije abegurira gakondo, bajya gutura i Gosheni. Amen. Bajya gutura mu gihugu gifite ubwiza, gifite ibyo kurya, kidafite ibibazo nk'uko ahandi hantu hose harimo ibibazo. Natwe tuzabyina n'icyo Kristo yadukoreye ku musaraba, kigomba kudutera guhinduka uko byamera kose. Ntabwo kigomba gutuma tumera uko twari tumeze. Ntabwo kumvira amategeko y'Imana bikitubera umutwaro. Ntabwo bera umuntu kumva acitse intege. Ntabwo bera umuntu kumva bikimubereye umutwaro. Ahubwo tuvuga nka Pawulo wa Galatiya 2:20 ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ibyo nkora byose nyiriho muri uyu mubiri. Ntabwo umubiri utangira kubera umuntu ikigusha. Ntabwo watangira gukora ibyaha kubera umubiri akavuga ati erega n'umubiri, erega umubiri nawe wambaye umubiri. Ibintu byose byose dukora tuvuga tuti wambaye umubiri, nuko turabambanywe na Kristo. Nuko tutaragera aho Kristo yatugereye. Nuko tutaragira experience yo kumusaraba. Abagalatiya 2:20 nabambanywe na Kristo ariko dore sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ibyo nkora byose. Reka isomo turisome abana bajya dusorezaho. Nabambanywe na Kristo ariko ndiho, nyamara sinjye uriho, ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Iyo ni sanctification, ni ukwezwa. Kristo muri njye ni ukwezwa. Ibyo nkora byose nyiriho mu mubiri, ntabwo ngitanga excuse mu mubiri, ntabwo nkivuga ikibazo cy'umubiri kuko umubiri usigaye unesheka noneho. Mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana ahunze akagenza gute, akanyitangira. Ntabwo ngitanga excuse z'umubiri, ntabwo ngitanga urwaho rw'umubiri nkavuga ngo umubiri wananiye, umubiri watumye ntumvira amategeko y'Imana, umubiri watumye ntashobora ibi n'ibi. Ahubwo umubiri umuntu asigara awunesha bitewe n'uko asobanukiwe noneho ibyo Kristo yamukoreye. Bageragerijwe kuri Benyamini, nawe nanjye turimo turageragezwa kuri Benyamini. Utari Benyamini uriya, ahubwo ni Yesu Kristo. Ese ukunda Yesu ku buryo ku rwego ba Rubeni na ba Simiyoni barasigaye bakunda aho Benyamini rwatuma batemera gutandukana nawe? Niki cyagutandukanya na Kristo? Keretse gusa ubyihitiyemo. Yesu ntiyabihitamo, ariko wowe wabihitamo. Bari bafite umudendezo wo kuvuga bati okay, Benyamini ni mu mugumane, twe turatashe tujye kuba n'abagore bacu n'abana bacu. Ariko baravuze ati Benyamini nibagiye kubimbata turabimbata. Ukeneye gukunda Yesu kuruta ukunda ikindi kintu cyose cyo mu isi. Nta kintu kimwe cyo mu isi ukeneye gukunda kuruta ukunda Yesu. Ukeneye gupimirwa ku rukundo ukunda Yesu. Yavuze ati niba munkunda, Yohana 10:15, niba munkunda muzitondera iki? Amategeko yanjye. Niba ukunda Yesu, imibereho yawe igomba guhinduka. Ugomba kwezwa, ugomba kumvira amategeko y'Imana. Bakundaga Benyamini kugeza ubwo bahitamo kujya mu bubata. Imana igufashe kugira ngo urukundo ukunda Yesu rube urukundo rutuma wumvira amategeko y'Imana, nubwo nta kindi kintu, nubwo ibintu byo mu isi byose byatuma ujya kwica amategeko y'Imana. Niba hari ikintu cyo mu isi kiguhamagara kwica amategeko y'Imana, ukibwire ngo aho kwica amategeko y'Imana bw'urukundo nkunda Yesu, ntisemo kwishyira mu bubata bwo kumvira Imana ariko kuzana gukiranuka. Imana iguhe umugisha ubwo uhitamo neza kubw'urukundo ukunda Yesu, kuko ari guzapimirwaho. Urukundo dukunda Yesu nirwo rutuma twumvira amategeko y'Imana, kandi kumvira amategeko y'Imana byo bizatuma twemererwa kwinjira mu ijuru nk'uko byanditse mu Byahishuwe 22:14. Imana iguhe umugisha ubwo ineza Kristo yagukoreye igiye kugutera kwihana, ubwo kwihana ariko kugutera guhinduka mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Mana yacu, Imana idukunda, turagushimiye, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Utwigishije ijambo ryawe, utwigishije aho turimo turapimirwa. Burya urukundo nirwo tuzapimirwaho.
urukundo tugukunda ruri hasi cyane kugeza ubwo twica amategeko yawe bitewe n'uko tutagukunda. Turakwinginze nyagora ku ngoma kugira ngo urukundo tugukunda ubwo ruri hasi uruzamure muri twebwe. Urukundo hari igituma urukundo rwiyongera binyuze muri communication, binyuze mu kuganira. Mana, uduhe kwiga ijambo ryawe cyane, uduhe gusenga, dusabane nawe, tugirane ibihe byihariye nawe kugeza ubwo urukundo rwacu hagati yacu nawe rukura, twomatane nawe, bityo tube twumvira amategeko yawe. Kwiyumvira bizatworohera. Abavandimwe ba Benyamini bari basigaye bumva kwishyira mu kaga ntacyo bitwaye. Natwe turakwinjize kugira ngo Mana tugukunde bituma twumvira amategeko yawe. Tugukunde bituma mu gihe cy'akaga kari imbere yacu urukundo tugukunda ruzatuma ntacyo bidutwara kumva rwose no kujya mu muriro no kujya mu nzu y'imbohe no kwicwa ntacyo bitwaye bitewe n'urukundo tugukunda. Tugushimiye ko mbise gusenga kwacu. Uradukunze uratwitangira. Natwe utubashije gukunda kugeza ubwo tuzakwitangira imibereho yacu iguhamishe ibitari amagambo, ahubwo tuguhamishe imibereho yahindutse. Tugushimiye ko mbise gusenga kwacu. Tugushimiye yuko ineza watugiriye iturehereje tukaba twihanye. Wakira ukwihana kwacu. Turajya Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Bifuje kugira ibihe byiza kandi bifuje kuzanesha nk'uko bano bavandimwe ku musozo banesheje, namwe mbifuje kuzanesha mu izina rya Yesu.